uzatinya ahantu bakwiba telefone uri kwivugiraho ntubimenye. Ahangaha bahita Nyabugogo papa. Ahangaha ngo nta n'ibyo gupyinata n'ubukene wivaniye mu cyaro, ahangaha barabukwiba. Ikindi ngo nta mushu ubyina nabi. Aba inyuma y'Abanyabutare ku kintu cy'uburyarya, ubwenge n'ubucakura ntiwakoraho. Nyemerera rero mfata akanya kangana urwara nkubwira uturere dutanu tuvukamo abantu bikoreye ubwenge bugeretse ku bundi, ku buryo kubana nabo uba ugomba guca bugufi ugapfuka mukambaza. Ngo abangaba usibye kuvukana 3 yisumbuye, ngo banavukana amashuri arimo ikosi rya gisirikari. Aba ngo bafite ubwenge bubatandukanye n'abandi kuva mu myaka magana ibihumbi uko ingoma zagiye zakurana i Rwanda rw'abarashi. Aha mu bisekuruza bya Gihanga cya Ruhanzi kikarutanaga kikarudanangira mpaka ku gisekuru ibigwari cya Rugabye. No kuri rero nta byo gutinda, ku mwanya wa 5 tugana ku wa mbere turahasanga akarere ka Rusizi. Abangaba ngo ni Abanyacyangugu babashi kugenda umwogombero wa za Nyamasheke urengera imisozi ya za Karongi. Kuva kera abangaba barazwi ngo no ku ngoma z'ubwami nta wapfaga kuhisukira. Ngo aba ni abashi b'umwimerere. Muri izi geto twebwe zatunaniye, Umunyarusizi we Turuwasa ahahira 3 imvange amakaroni bakarya bakanasigaza. Ngo umutima w'Abanyarusizi ukomeye nk'ubuzima bwa Kigali, ku buryo kugushakaho serivisi ukamuhakanira Umunyarusizi abifata nk'ibidashoboka. Uyu mushi mvuga ni wa wundi ushobora kuva mu gitondo akageza ikindi gitondo akwinginga mpaka umukemuriye serivisi. Iyo agushakaho ikintu byanga bikunda bagomba kukigukuraho ku isuku rwose atuje anahumura. Ahangaha ubuzima bwabo ni tekinolojiya igeretse ku yindi tekinolojiya. Niba mubana muri geto cyangwa muri inshuti, aba rwose si ngombwa ngo bitekerezeho cyane kuko urabazi. Abangaba babita Abanyarusizi papa, ahubwo abashimwigire hino tumenyane. Ku mwanya wa 4 rero nanone nta byo gutinda turahasanga akarere ka Huye. Abangaba bita Abanyabutare b'umwimerere. Aba ni babandi wumvise bavukana 3 yisumbuye. Kuva ku mwana w'uruhinja ubwenge n'ubucakura ntiwamugereranya n'Umunyarutsiro. Imyaka yatambutse inkuru zabo murazizi. Ngo nta Munyabutare ubyina nabi. Sinzi niba ari iby'imbaraga zidasanzwe bashobora kuba bakoresha, ariko ngo Umunyabutare w'umwimerere afite ubushobozi bwo gusohora Land Road mu nzu. Ahangaha ngo ibitarashobokeye umwana wa Musanze imbere y'Umunyabutare bingana no kunywa amazi ya robine. Ngo mu ishuri nta Munyabutare ukopeza undi. Iyo biza kuba amategeko y'Imana yarandikiwe mu Rwanda, ahangaha ngo nta kabuza yari kwandikwa n'Umunyabutare wivukira muri bino bice bya Huye. Niba uri inshuti cyangwa arabaye inshuti nabo, abangaba urabazi. Ku mwanya wa 3 rero nanone nta byo gutinda, ahangaha reka tuhasanga akarere ka Rubavu. Abangaba nabo ntawe utabazi. Abangaba bafite impamyabumenyi mu kubeshya. Abangaba ngo ikintu cyo kwirwanaho bakoresheje amagambo n'ururimi Imana yabahaye, abangaba ngo nta wabajya imbere. Niba waratembereye ibice bya Mahoko, ahangaha urahazi. Ahangaha ngo nta Munyagisenyi utubaka urugo. Ngo ahangaha kuhakura umugore ngo ni amata abyaye amavuta. Ngo nta Munyagisenyi udashobora urugo. Ahangaha ngo Umunyagisenyi wese avukana amashuri arenze ya za kaminuza mu byo kwirwanaho. Ahangaha niba warahagenze cyangwa ukorana n'Abanyagisenyi urabazi. Ahubwo reka twene no kubatindaho, ahubwo twigire ku mwanya wa 2. Ku mwanya wa 2 rero nta byo gutinda turahasanga akarere ka Nyarugenge. Nimvuga Nyarugenge, ahangaha wumve Nyabugogo. Ahangaha ni hahandi wumva bagira fanta ya Super Deep. Ubwenge barabufite ariko babuvanze n'ubugome bw'ikinyejana. Ubu tuvugana aha Nyabugogo bari mu kinyejana cya 25 hafi neza n'umubumbe utarabonerwa izina. Ubundi twabyishe kare mu turere tubamo abantu bafite ubwenge n'ubucakura bugeretse hejuru y'ubundi.
twari kubanza Nyarugenge ikaba iya mbere ikaba n'iya kabiri kugeza kuri 5, utundi turere tukaza inyuma. Ongera wifate mu gatuza wikomange cyane niba ugenze muri no gare ya Nyabugogo inshuro zirenze imwe ukaba nta kintu wari wahaburira. Ahangaha byanga bikunda ugomba kubura mu masayi cyangwa uturuka mu bundi bwoko bwatoranyijwe, kuko ntabwo wanyumvisha ukuntu ino Nyabugogo yababaje abana na ba nyina yaba itari yakubabaza papa. Twebwe abo yababaje mbere, ubu ngubu twarihanaguye, ubu ngubu turi kugendana inkovu n'agahinda twatewe n'ino Nyabugogo. Aba ngabo ubwenge bwabo barabufashe baburemamo ibindi bintu, ubu ngubu abavantara turi kubyishyurira. Ahangaha bahita Nyabugogo papa. Ahangaha byanga bikunda niba umaranye amezi 3 nakavukira Nyabugogo ukomeye nka beto y'Abashinwa, ubundi utundi turere turarengana. Mu banyabwenge bose iyi Nyabugogo ya Nyarugenge ni iya mbere. Iyi Nyarugenge yagombaga kuba yaranditswe mu bitabo mu myaka ya kera, abana b'iyi minsi tukavuka tuyiga. Abenshi twaradekaraye ino Nyabugogo iturenze ubushobozi bw'imitekerereze. Ngo hari umugabo wari ufite akanyabugabo ageze hano Nyabugogo agenda barakamwiba, amakuru dukesha Abanyarutsiro ngo nuko n'ubu ngubu kataragaruka. Ahangaha Nyabugogo ni hahandi wumva bagurisha ubwenge amarira ku kiro, ibyari ibyishimo bigasimbuzwa agahinda. Uwari ufite telefone ya Samusange igataha yanditsemo Samweli ku bintu nawe atamenye uko byaje. Iki ngo cyari igisekuru cyangango, igisambo cy'igisomezi cyayoboye Kigali ku mwaduko w'abakoloni bwa mbere bazi Rwanda. Ahanga iyo uzanye uburangazi icyitwa ikigaragara cyose kiba ari boro hano Nyarugenge ya Nyabugogo. Uzatinya ahantu uzagira ufite agahinda n'ubukene warangara bakabutwara. Aha rero niba ubana na kavukire yaha Nyabugogo sinzi icyo nakubwira, ariko nawe urabizi. Uzatinya ahantu ushobora guparika moto bakakwiba amapine. Nakubunda abagenda muri ino Nyabugogo murayizi. Wowe ibyo nkubwiye nugenda muri ino Nyabugogo uyigezemo bwa mbere ntiwitonde, aho uzababara papa. We niba ugiye muri ino Nyabugogo menya ibyawe. Ahangaha uba ugomba guhinduka ikiragi mpaka ukagenda ugeze mu modoka igutwara, kuko niba bitari ibyo uraza kubabara papa. Ahangaha ku mwanya wa mbere ugiye kunyandikira akarere kamwe nshobora kuba nibagiwe, tugashyire ku mwanya wa mbere, cyangwa utundi twose nshobora kuba nibagiwe. Jyewe rero ndacyari Red Blue. Imana ikomeze ibampera amahoro n'amafaranga, ndabakunda cyane.